Ni gute tubona ko ijambo ry'Imana ari ukuri? Tuzi neza ko ijambo ry'Imana ari ukuri, ariko iyo Imana ikuvunguriye ikakwereka gato ni gutangara. Muri gitondo nari kwibaza ntekereza ukuntu ubwoko bw'Imana aho bunyanyagiye mu mpande enye z'isi, ukuntu Imana yanditse ko izabavanayo n'ukuboko kwayo gukomeye ikabagira mu gihugu cyabo kugira ngo bayisenge, bayambaze mu munezero, mu kuri no mu mwuka. Mbese nibaza rero ni koko tuzi ko bizabaho, ariko ntabwo tuzi igihe bizaba, gusa tuzi ko iki gihe genda cyegereza. Bivuze ngo rero Imana izabavana muri ibyo bihugu, ariko cyane cyane igihugu barimo, kugira ngo ibajyane mu gihugu cyabo yabasezeranyije. Ibyo bizabaho, bavane muri icyo gihugu no mu gihugu barimo ubukire n'ubukungu buhebuje, kuko bazaba babohotse. Avuga ni rero niba kubabohora, ndibaza ntashidikanya ko ntazongera gutinyuka kuvuga ngo barabajyana mu bucakara cyangwa ngo babohe abagire imfungwa n'ingaruka. Ntibishoboka, kuko Imana izahita imbaraga zikomeye. Icyo cyerekana ko ijambo ry'Imana ni ryo kubaho, kuko nibamara kuva muri ibyo bihugu, cyane cyane icyo gihugu barimo, ibizakibaho kubera ibyo cyakoreye ubwoko bw'Imana. Ni ukuvuga ngo ubwoko bw'Imana, Imana nimara kuvana muri icyo gihugu, izawe imbaraga zitagereranywa. Ikibyemeza, tekereza ubwoko bw'Imana bukomeye kumara kubavana muri icyo gihugu barimo, batakira abacakara, bidegembya, bafite umudendezo 100%, imbaraga bazagira n'ubutunzi bazaba bafite. Icyo kitwereka ko ijambo ry'Imana, iby'Imana yavuze, bigomba gusoza. Usureba ahubwo ukavuga uti umuntu ukiri mu biyobe, utazi aho ibihe bigeze, umwuka uko biranditse byanze bikunze muri ubwoko bw'Imana aho buri, bugomba gutahukanwa mu gihugu cy'isezerano, kugira ngo bambaze, basenge Imana mu kuri no mu mwuka nk'uko byanditse, kandi noneho babere icyitegererezo bigisha isi yose. Igihe niki rero, gira umwete, kanguke, ushake agakiza, uze mu ijambo. Ibyo nibisoza bizasanga wariteguye, ahubwo uzi ukuri nyakuri, kuko kuri uzakubatura ukakwereka ubwami buje mu gihe utakageza. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.